Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sida. Yesu ashimwe. Abakurikiye Kwizera Yesu TV, turasuhuje mwese aho muri ku isi hirya no hino. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Tugize umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, tugerwe na ku ijambo riryoshye cyane, kandi buri wese agiye kunguka byinshi muri iri jambo. Ngusaba ubanze usenge kugira ngo tubone gutangira. Mana, turagushimye kuko uradukunda. Turagushimira kurinda kwawe Mana, waraturinze kugeza amagingo aya, tugihumeka umwuka w'abazima. Mana, icyubahiro ni icyawe. Urakoze rero kuvuga umwanya mwiza tugejejemo kuvuga ijambo ryawe. Mwami, duciye bugufi tukwinyiga kugira ngo abari wowe uza mwami uvugishe ubwoko bwawe. Twebwe tukubere ibikoresho, twebwe duce bugufi ishyirwe hejuru, ntabari twe izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Ngaho rero mwami, ijambo washatse ku bwoko bwawe bwumva, turemeye tukubere ibikoresho bitunyuzemo, kandi imitima yacu natwe ifashwe, ijambo ryawe ryicyo ritwungura wa Mana we, rigeraho ridukura naho ridushyitsa, ritwungura ubwenge, kubera ko ijambo ryawe rirakomeye, ijambo ryawe ni ryiza. Ijambo ryawe niryo ritwigisha, niryo rituyobora. Ijambo ryawe niko kuri. Reka rero ryaka kanya rizafashe benshi, aho rizagera mwami, rizubaka imitima ya benshi, kandi icyubahiro kizakomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Cyane gusenga. Amen. Tugiye kugira ibihe byiza cyane, ibihe byiza cyane tugiye kwinjiramo muri aka kanya gatoya, twumva ijambo ry'Imana. Nk'uko mbabwiye mu kanya, ni ijambo harimo ubutunzi bwinshi, kandi buri wese agiye kunguka. Tugiye kuvuga ku ijambo Imana ubwayo yivugiye. Imana ndayikunda cyane, kandi ibyo nayikundira ni byinshi, ariko tugiye kuvuga ku kintu kimwe hano cy'ukuntu Imana yagukunze. Inezerwa no kuvuga ko ikwitirirwa. Mu by'ukuri abantu ni benshi, ariko Imana yagiye ifata abantu bake cyane kubera impamvu zayo. Kavuga ati uyu muntu we ntabwo asanzwe. Kandi mwene data uri kumva ijambo ry'Imana nonaha, nawe ushobora kuba uwo muntu, ushobora kuba umwe muri abo bantu Imana yavuga ati uyu nguwe ndamwitirirwa. Bitewe n'ukuntu witwaye ku Mana, bitewe n'ukuntu Imana hari icyo ntiyakubonyemo, bitewe n'impamvu nyinshi z'Imana ubwayo, ariko uko urushaho kuba umutoni w'Imana no gukora ibyo ishaka no kugaragaza urukundo kuri yo, nubwo abantu batanabibona, ibyo ngibyo bituma Imana iguhitamo kandi ikavuga ko rwose ishimishijwe no kwitirirwa izina ryawe. Rero tugiye gusoma ahantu hadufasha kureba abantu Imana yahisemo, navuga ati aba bantu bo ntibasanzwe. Tujya gusome aho twateguye. Yego. Ijambo ry'Imana rigiye kutuyobora, turarisoma mu kuva igice ni cya gatatu, turahera ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 15. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe waho haranditse ngo Imana ibwira Mose izina ryayo. Mose abaza Imana ati ningera ku Bisiraheli nkababwira nti Imana yabasokuruza banyu yabantumyeho, bakambaza bati yitwa nde, nzasubiza iki? Imana isubiza Mose iti nduwo ndiwe, kandi iti aba ariko uzabwira Abisiraheli uti ndiho yabantumyeho. Kandi Imana ibwira Mose iti aba ariko uzabwira Abisiraheli uti Uwiteka Imana yabasogokuruza banyu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo yabantumyeho, iryo ni ryo zina ryanjye iteka ryose, urwo ni rwo rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose. Amen. Amen, amen. Amen. Imana iti uzababwira uti nduwiteka Imana ya basekuruza banyu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo yabantumyeho,
iryo ni ryo zina ryanjye iteka ryose urwo niko rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose amen ariko kandi ko nanyine ku Imana yavuze amazina none yayo kuko Imana ifite amazina atandukanye cyangwa se amazina amwe mu mazina yayo yavuze hano ngo nduwo ndiwe iryo ni izina ry'Imana ntaze kumvuga ngo nitwa ngo nduwo ndiwe ni iry'Imana irindi yavuze ngo ndiho neza iyo se gihunga kenshi ngo ati mbese ati mbere y'uko Aburahamu abaho ndiho ntabwo se yavuze ngo nari ndiho kuko yavuze ngo ndiho ndiho ivuga igihe cyashize n'iki gihe n'igihe kizaza niyo mpamvu ndiho nta muntu warifata kuko twe dufite igihe twatangiriye Imana iyo ntabwo ifite itangiriro niyo mpamvu Yesu avuga ngo mbere y'uko Aburahamu abaho ndiho buriya Yesu ashaka kubabwira ati ndi Imana ariko akabivuga mu ajimije ariko yashaka kuvuga ko ari Imana nyine kandi koko nibyo ndiho irindi hano ngo Uwiteka Uwiteka nyine yoruba ni Imana nyine nta wundi Uwiteka ubaho uretse Imana uyu munsi rero tugiye kuvuga ku ijambo rijyanye n'uko Imana yavuze ngo ndi Imana ya Aburahamu ndi Imana ya Isaka ndi Imana ya Yakobo niho tugiye kuvuga uyu mwanya ndi Imana ya Aburahamu ndi Imana ya Isaka ndi Imana ya Yakobo noneho Imana kandi isa nk'aho ibishimagire cyane bivuga ngo iryo ni ryo zina ryanjye iteka ryose yego rero ubona ikintu gikomeye cyane bivuga ngo n'uyu munsi n'uyu mwanya ni ryo zina ryayo y'Uwiteka ngo iryo ni zina ryanjye iteka ryose urwo ni rwo rwibutso rwangiro ruzahoraho ibihe byose Imana yakunze abantu pe mbese no kwirahira mbese aba bantu ndi Imana ya Aburahamu ndi Imana ya Isaka ndi Imana ya Yakobo Aburahamu ni muntu ki rero Isaka ni muntu ki Yakobo ni muntu ki bo reka tubanze tuvuge yenda kuri Aburahamu Aburahamu ise yitwa Gatera uwo muri uriya w'Abakaludaya Bibiliya itubwira ko ndetse n'ibindi bitabo bimwe na bimwe ariko ntikavuga Bibiliya cyane Bibiliya ivuga ko se wa Aburahamu uwo witwa Tera nyine yasengaga ibigirwamana ntabwo yasengaga Imana yo mu ijuru ndetse muri icyo gihugu cya uriya w'Abakaludaya nyine basengaga ibigirwamana urebye bose noneho ikintu gintekereza ko cyatumye Imana ikunda Aburahamu cyane kuko tubwirwa ko Aburahamu mu bwana bwe mu gihe mbese akiri umwana isengo yajyaga amukubita kuko yabonaga Aburahamu atarimo kumufasha gusenga ibigirwamana cye cyangwa ibigirwamana bye noneho Aburahamu mu mutima we ubwo intandaro ntimurimbaze kuko nibyo Imana izi tutabasha kumenya ariko mu mutima wa Aburahamu harimo nosiyo y'uko ibyo bari gusenga bita Imana atari yo Mana Aburahamu bimubamo akavuga ati ntabwo ibi bintu basenga ari Imana rwose mu mutima we Isaka avuga ati kuko itari gusenga nkuko turi gusenga Aburahamu ati ntabwo ndi busenge rwose ntabwo ndi busenge ntabwo ari Imana iyo ngiyo isengo ikamukubita akamukubita akamubaza ku nkeke Aburahamu akavuga ati no ntabwo uzasenga ibyo musenga kuko ntabwo nyibyo ari Imana rwose kandi Aburahamu nkunda no kuyivuga bura ntabwo Imana yenda inezerwa cyane n'ibyo tugaragaza inyuma ababwira mu mutima uko bimeze mu by'ukuri Aburahamu ntabwo yakoze kugira ngo yenda yigaragambye kuri se abereke ko ari umuntu uzi ubwenge uzi kureba kure ahubwo muri Aburahamu mu mutima we harimo ko Imana yo mu ijuru atari yo bari mu gusenga noneho Imana ikurikirana uwo mutima w'uwo mwana uri wiyopojeje wanze gukurikiza ibyo abantu bo mu gihugu cyose cyangwa y'Abakaludaya bari gukora mu gusenga Imana yavuga ati uyu mwana ufite umutima umeze gutya ntabwo asanzwe ku buryo byageze Imana yavuga ati ngiye kuvana muri iki gihugu nkujyana ahandi rwose nkwimure kuko iki gihugu kirimo abapagani gusa
ntago banze ntibashaka no kumenya nuko Imana ikurikirana umutima wa Aburahamu iragukurikirana kugeza aho rwose imubwira ati imuka usige igihugu cyawe usige umuryango wawe usige bene so uze ujyane mu gihugu uzakwereka ntabwo yamubwiye icyo ari cyo Aburahamu ngo agenda atazi aho ajya si we wabonye ahava agenda atazi aho ajya ariko yumviye ijwi ry'Imana gusa yumviye Imana kugenda utazi yuya byongera nabyumva ni ikindi kintu nanone kigaragaza ko yarazi Imana cyangwa se yemeraga Imana yo mu ijuru ijana ku ijana ku buryo mbese kugenda atazi aho ajya kuri we ntabwo cyari ikibazo yashaka ati epfo ko ari Imana impagurukije ya Mana namenye abagabo batazi ifa ko ari impagurukije ndagiye ahasigaye ndi mu maboko yayo yanjyana mu majyepfo yanjyana iburasirazuba aho yanjyana hehe ngiye kugenda nk'uko Imana ibishaka ahasigaye izangize aho ishaka ntaza hariho ntazi bazafata iminsi ingahe cyangwa imyaka ingahe agenda gutyo yizeye Imana rero na Aburahamu turi mu kuvuga tuvuga kuri Aburahamu Aburahamu nk'uko byagiye bikurikirana ni byinshi cyane twabyinjiramo ariko Imana yaje kugiraho iravuga iti kuri wowe Aburahamu niho ngiye kuhagurutsa urubyaro yego ruzaba eshantiyo kuri wowe hagiye gukomoka ubwoko kandi ubwo bwoko bugiye gukomoka kuri wowe nibwo buzamenyekanisha izina ryanjye ku isi ubwoko bwanjye cyangwa se abazagukomokaho bazasenga bazansenga bamenyekanishe isi yose imenye ko hariho Imana imwe yo mu ijuru binyuze mu rubyaro rugiye gukomokaho kuko rugiye kuba eshantiyo cyangwa se igitegererezo ku isi yose ko nubwo bari gusenga ibigirwamana ko hariho Imana burya nyakuri yego ubwo Aburahamu urumva ni umunyamugisha niwe mbese nubwo ngo niwakomotsweho n'ubwoko buzatuma isi yose imenya ko hariho Imana yego kuko abandi bose bari mu bigirwamana ariko abo ngabo baba bati Imana Imana yavuga iti kuri wowe hagiye gukomoka urubyaro ruzasenga abandi bamenye ko nubwo bari muri ibyo byo ko hari Imana burya imwe mu ijuru Imana yagiranye nawe isezerano ry'umugisha mu rubyaro rwawe nzaguha umugisha nzaguha umugisha abakomokaho ni abanyamugisha uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha uzakuvuma nzamuvuma nzakugira ubwoko bukomeye ugirana nawe isezerano yego ngo ntabwo twihutinde cyane kuko Aburahamu ushatse gusoma ibya Aburahamu wajya mu itangiriro ugasoma ni byinshi cyane nuko Aburahamu aba umuntu utoranyijwe n'Imana muri ubwo buryo ndetse akaba yitwa sekuruza w'abizera ni ukuvuga ngo twebwe twizera kirisito burya turubyara rwa Aburahamu mu buryo bw'umwuka none rero haza kugira igihe Aburahamu abyara Isaka bitinze yari afite imyaka ijana umugore we Sara afite imyaka 90 abyara Isaka ariko mbere yaho nabanje kubyara Ishimayeli Ishimayeli simuvugaho ko Isaka niwe wari umwana w'isezerano niwe tugiye gukomezanya nawe ubwo undi yaratakaye noneho Isaka agenda abyara Esawu na Yakobo Esawu nawe ntabwo tumuvugaho ko umugisha se wagiyeho ahubwo umugisha wagiye kuri Yakobo ariko kuri Isaka Isaka ntabwo biri muvugaho ibintu byinshi ariko yahesheje umugisha nyine abana be ariko cyane cyane Yakobo nyine aba ari ukukana umugisha ukomeye ndetse ubwo twagiye kuri Yakobo ubwo Isaka twatambutse Yakobo ahindurirwa izina yitwa Isirayeli Isirayeli akaba ari we ariyo Yakobo nyine ubwo akaba ari we wakomotsweho n'abana cumi na babiri imiryango cumi na babiri cumi n'ibiri y'Abisirayeli ubwo nuvuga ko abana ba Isirayeli bitwa Abisirayeli yego ariko Isirayeli ntabwo twamwita umwisirayeli Isirayeli ni se wa Abisirayeli yego niyo bakomokaho bose ubwo abo bantu bakomoka kuri Yakobo ariwe nyine wahindurirwa izina kitwa Isirayeli nibo
babaye igihugu kinini rwose mu bona cya Israheli ko kigana kuriya abagituyemo n'ababa hirya no hino ku isi kuko bari hirya no hino ubwoko bukomeye kandi ubwoko bufite amateka ubwo twakwibutsa nk'abantu uburyo bwabaye muri Egiputa n'imyaka myinshi bahamaze n'uburyo bahororokeye uburyo Imana yabanye nabo uburyo yabakuje amaboko yakomeye n'inkuru zizwi bakavayo bakajya mu gihugu gitemba amata n'ubuki igihugu Imana yasezeranije Aburahamu n'urubyaro rwe yego ko arimo ruzaba yego ubwo rero ngo bavuye mu Egiputa niho kubivuze nabiturihuta bagiye mu gihugu cy'Ikanani nyine aricyo gihugu cy'isezerano hanyuma birukana mbwo abanyakanani bakibagamo abanyakanani kandi bakomoka kuri Kanani Kanani muramuzi mu makuru ya Nowa yego baseka nyine Nowa ko yambaye ubusa Kanani mu by'ukuri isenewa setse Nowa ariko havumwa Kanani Kanani yagiye Kanani nyine abyara abanyakanani ari nabo birukanwemo n'Abisirayeli kuko barabanzi b'Imana bari bivume yego nuko Abisirayeli bajya mu gihugu cyabo cy'isezerano nyine birukanyemo abanyakanani bose ubwo rero nuvuga ngo Mose agiye kuvugana n'Abisirayeli nyine hari abakiri mu Egiputa kuko Imana yari imutumye kugira ngo ahagurutse ubwoko bwayo mu Egiputa abajyane mu gihugu cy'isezerano cy'i Kanani Mose nk'umuntu w'umunyabwenge avuga ati se nzagenda mvuga koko ko navuga n'Imana ko nzavuga ko witwa nde nibambaza nzavuga ko witwa nde ubwo ariko abanyamazina hano yandi ariko tuje kuvuga ngo hari hanyuma ngo Imana maze Imana yavuze yavuga ngo ugende ubabwire ngo ndi Imana ya Aburahamu ndi Imana ya Isaka ndi Imana ya Yakobo ati kandi iryo zina iryo ni ryo zina ryanjye iteka ryose urwo nirwo rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose aya magambo tuyategura kandi atariko mana kujya Imana ivuge ngo rwose ugende ubabwire ko ndi Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo kandi gashimaga nyine ko ari ryo zina ryayo iteka ryose navuze nti ibi bintu ari byo bibayeho byaba ari igitangaza gikomeye cyane kuko urumva ntabwo ari abantu benshi bita Imana yirahiye gutya ariko Aburahamu na Isaka na Yakobo Imana yo yabatangiye ubuhamya tuvuga rwose ko aho abantu bazaba ari hose bazavuga ko ari Imana ya Aburahamu ari Imana ya Isaka ari Imana ya Yakobo n'ubu twemereye kubivuga kandi bagashimisha Imana n'iby'ibihe byose kubera ko hari abantu bajya bavuga bo tujya twumva ko abantu bavuga atari ko se abakirisitu rwose nabo baratangaje undi wasenga bavuga ngo Imana ya Isiraheli cyangwa Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Isirayeli mu by'ukuri bo nta mana bagiye bavuga Imana yabo cyangwa se bakavuga Imana y'ibihugu byabo cyangwa se bakavuga kuki bavuga ngo Imana y'Abayisiraheli si kuki bitera Imana y'Abayisiraheli bo nta mana bagira ariko mu by'ukuri aha dusomye bishimangiye ko Imana ubwayo niyo yabihamije iryo ni ryo zina rya Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo n'iby'ibihe byose kubivuga rero ntabwo ari ukwibeshya kuko n'ibyo Imana yahamije kandi Imana yaravuze iti yego uhedutse umugisha yego abazakwifuriza umugisha bose yego nabo bazaba bazahabwa umugisha yego iyo tuvuga Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo tuba tugira ngo umugisha utuzeho turawukeneye ngo ntabwo turawukeneye kuvuga Imana neza gutyo biduhesha imigisha yego kuko Aburahamu nyine yahindutse umugisha yego kandi ubwo umuntu ntiyabakwe Aburahamu yahawe umugisha yahindutse umugisha Imana yamuhinduye umugisha ubwo rero nuvuga ko Aburahamu kumuvuga neza ukavuga Isaka neza ukavuga Yakobo neza uba wizaniye imigisha burya njya mbwira abantu buriya urabona mu bihugu nyine dufite muri iyi si igihugu cya Isirayeli kiri mu bihugu bishobora kuba bigira intambara cyangwa se umutekano muke rimwe na rimwe yenda si kenshi cyane ariko twumva ko
bo na wanya Palestine cyangwa habajya ibibazo by'umutekano katuvuga ko bese hari iba yarwanyirira kenshi cyangwa se yihimuye kubayiteye ano ntabwo kuba atari ko kuki muvuga Israel neza kandi bona ndari giye bayakoze ibintu byashotoranye ye numva none n'aba Kristo yewe njababwira nti no gutasobanukirwa impamvu yego Israel yakoze ikintu kiniki yujya mu ruhande rwa Israel igihe cyose ubwoko bw'Imana bwahawe umugisha uzubwenge uri umukristo mwiza uzubwenge ukangutse ugomba kuba ku ruhande rwa Israel nubwo waba utabyumva neza ibyo bakora byose ntabwo wabyumva byose yego ariko kuko Imana yabatoranije nuvuga ngo side nziza yo kujyaho yaje impaka kuri iki kibazo ujye ubogamira ku ruhande rwa Israel nubwo waba udasobanukiwe uko ibintu byagenze byose kubera ko nubwo wako butavumika bahawe umugisha n'Imana ntabwo bavumika rero urumva abuzukuru ba Aburahamu ugomba kujya ku ruhande rwabo igihe cyose niba uzi ubwenge uba witeganirije kuko n'abanyamugisha Aburahamu yahindutse umugisha bariya n'abamukomoka bo n'abuzukuru be yego bibaye byiza bajya ku ruhande rwabo si ukubafana aje no kubashakira yenda popularite hano ariko bibiliya ni kudusaba ngo abazakuvuma nanjye nzabavuma abazakwifuriza umugisha nanjye nzabaha umugisha kandi ubaye umugisha yego urumva aho hantu atari umuntu akwiye kubogamira yego umuntu azubwiga ntawe yabogamira kandi niyo bikuruye mu buryo bw'umwuka nanjye ndanezerwa nkanishima kuko natwe yabakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu natwe turabisahira mu buryo bw'umwuka nuko ngo natwe turi ubwoko butavumika kubera ko turi turabuzukuruza ba Aburahamu turi mu ruhande rw'umugisha natwe turi abanyamugisha turi ubwoko butavumika Imana ishimwe rwose ni ukuvuga ngo wajyana kure cyane ukavuga ngo nawe umwana w'Imana huri uri ubwoko butavumika kandi abantu bakuvuma cyangwa batakwifuriza umugisha abo nyine nabo ntabwo babona kandi abakwifuriza umugisha nabo barawuhabwa reka tujye duhagarara muri uwo murongo ibyo nibyo nyine kuko amaraso ya Yesu yaduhinduye abana b'Imana yego bityo natwe kubera ko turi umubare w'abizera Yesu cyangwa se w'abizera Imana yego duhita tujya mu ruhande rwa Aburahamu burya otomatikoma mu buryo bw'umwuka duhinduka abo mu rubyaro rwa Aburahamu mu buryo bw'umwuka kubwo kwizera bityo rero burya niba umuntu akijijwe habona umwe wavuze ngo iyo umuntu akijijwe ngo kumukora mu jisho ngo niho gukora mu mboni y'ijisho ry'Imana kugirira nabi cyangwa ushaka kumutoteza ukamuhemukira ni nko gukora mu jisho ry'Imana gutoteza umuntu akijijwe gutoteza umukozi w'Imana kumuharabika no gushaka kugira gutuma umukoraho ibintu bibi ibyo bishakiye byose umubabaza ugira gute ushobora kugira gutyo ugasanga ni Imana ubwayo umuhanganye bikakugwa nabi kuko ari mu bwoko bwa Aburahamu urumva ni umunyamugisha kumushotora no kumushaka kumuhemukira no kumutesha umutwe no kugira gute bishobora gutuma uburakari bw'Imana bukuzaho ariko iyo uzi ubwenge no gutasobanukirwa impamvu wenda ni umuntu yatoranijwe kuko hari igihe umuntu hari igihe Imana itoranya umuntu abantu bakabyibazaho kwebuze nawe abaye umukozi w'Imana koko ariko niba yabaye wenyine ntabwo uzi impamvu yenda mwasangiraga inzagwa mwagiraga mute ariko none ageze arakizwa Imana imuha umwanya umuha umurimo wayo kubera impamvu tutazi Imana niyo ibizi niba uwo muntu Imana yamutoranyije ikamuvana mu bandi ikamuzana ikabwira umukozi wayo uzi ubwenge ntago wamurwanya no gutasobanukirwa impamvu Imana yamutoranyije ibyo ni ibyayo ariko kuva yamaze kwitwa umukozi w'Imana ushatse wajya mu ruhande rwe ntumurwanye cyangwa se nubwiye tutanamushyigikira cyane birashoboka yenda bite nawe ariko wihangana nawe wihangana n'abakozi b'Imana wihangana n'abapastoro ngo umuhangane we kuri gusabye abapastoro cyangwa se abandi bakozi b'Imana batandukanye nubwo utasobanukirwa yenda ku bintu bimeze ariko wibyivangamo kuko Imana ifite gukorana n'abakozi bayo ubwo rero uyu munsi ijambo twizi ni ijambo nyine riganisha kuri abasekuruza bacu Aburahamu na Isaka na Yakobo hari ibyo Imana yabashimye ariko cyane cyane buriya byose bikomoka kuri Aburahamu washimwe mbere noneho amukomokaho bagendana nabo bafata ku migisha ye nyine
igisekuruza Isaka ntaga akunda kuvugwa ibintu byinshi nkuko twabibonye ariko n'umwana wa Aburahamu ariko ngewe hari ikintu bimuziho kandi kikunda kunkoraho cyane nkumva ndanamukunze urabona yabonetse mu buryo bw'igitangaza bari barihebye yaranatenze aboneka ari umwe rukumbi w'ikinege baramwakira bishimye banezerewe baravuga ati isezerano rirasohoye ni ukuri ibyo Imana yavuze irabikoze kandi uyu nguyu nyine azakomokwaho na benshi kubera ko ni isezerano ariko ageze mu gihe cy'ubugimbi akiri muto Imana ibwira Aburahamu ati jya gutamba Isaka aho niho mpatekereje hankoraho cyane kubera ko Isaka bamujyanye kumutamba yenana na se batwaye inkwi ariko bagezeyo Isaka baza se ati se ko ndebe igicaniro nkabona inkwi wateguye igitambo kiri hehe aho hantu harambabaza natekereza Aburahamu agahinda yari afite ko kuba agiye gutamba Isaka kandi abufite ari umwe kandi arashaje ariko yumva Imana ikintu bita kumvira kumvira Imana nuko abo ha Isaka yaramushubije ngo igitambo ngo Imana ngo Imana iri bwibonere igitambo ariko mu by'ukuri yabivugaga agira ngo mukomeze ntacyo yari azi arangije ngo aramuboha amurambika ku gicaniro agiye kumusogota ijwi ry'Imana riravuga have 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 n'umukozi w'inkota reba hariya abona umwana w'intama nyine hirya wafashwe mu gihuru aba ari uhinduka igitambo ubwo rero aho hantu Isaka ndahamukundira cyane kuko ntiyarwanye na se nta nduru zavuze ngo yanjye gutambwa nawe yabaye nk'ubyemeye ariko Imana yibonera igitambo aho hantu ndahakunda cyane rwose Isaka yabyitwayemo neza cyane kuko yageze aho abona nyine ko ari we ugiye kuba igitambo yageze arabibona yarabibonye ntabwo yateye amahane bikaba bisa nka hariya muri Yesaya 53 ndakeka aho havuga yuko Yesu ngo yemeye kubambwa nk'uko umwana w'intama yemera gukemurwa ntatera amahane Isaka nawe yemeye yemeye rwose kubw'igitambo yarabibonye ko igeze abona ko ari we ugiye gutambwa ariko ntabwo yateye amahane ndetse binarangiye igitambo kibonetse ntabwo yarakariye se ndetse anasobanura ko Isaka ashushanya Yesu Isaka ashushanya Yesu Isaka nta byinshi kuko biri muvuga ariko yari umuntu ucisha make witonda cyane banze ubwitonzi bwe bwatumye hatavugaho ibintu byinshi yabayeho mu buzima bwo kwitonda cyane ku buryo ibikorwa byose byinshi cyane ariko azwi neza cyane nkeka ko kuba Imana yaramuboneye igitambo kimusimbura yabihaye agaciro abaho mu buzima bworoshye ari Imana igukorera ikintu kigatuma uyikunda kurushaho uyikunda kurushaho ukiyoroshya kurushaho kuko muri ubuzima ariho abantu babayeho mu by'ukuri barahuye n'Imana kuko bafatika yabaye nkuzutse ga yes mu by'ukuri Isaka yabaye nkuzutse niwe wahamya neza we na se niwe wahamya neza ko yazutse niho buzuka kuko niwe umwana w'intama nyine wafashe mu gihe uri bakamuzana bakamutamba yabonye ko nyine amusimbuye yego urumva rero ko afite ibyo twamushima byinshi cyangwa se Imana ifite ibyo yamushimye ariko cyane cyane ni n'umwana wa Aburahamu nyine nanone umwana w'isezerano w'isezerano hanyuma yuko we nawe ufite ibibwi twayibonye bimwe urumva iriya ni ibisekuruza bikomeye cyane bifite amateka cyane cyane ko mu by'ukuri kumenyekana kw'Imana ku isi mu buryo buri official cyangwa se abantu babasha kubona n'amaso byakomotse kuri Aburahamu n'abamukomotseho kugera kuri Isirayeli nyine niho Imana yamenyekanye neza ko burya hariho Imana mu ijuru ikora ibimenyetso n'ibitangaza abatayisenga bakaba baza ko byose bari gukosa ariko ko hariho Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo ntabwo rero tujye kwinjira mu bihenda mu bantu badasenga muri ubwo buryo twebwe niyo Mana twemera ubwo abemera indi Mana itari iyo ngiyo nta yindi Mana ibaho uretse iyo ngiyo
ruguru no kuvuga ngo yenda utatu ibindi ni bigirwa mana ariko ibindi ntago ari imana imana ni iyo ngisho yego imana ni imana ya Abrahamu imana ya Isaka imana ya Yakobo yego ariko ziko rimwe amazina atatu ntabwo kabigiraga ariko imana nayo harimo imana data mu mana imwe imana data imana umwana imana umwuka wera yego gatatu gatatu yego ubundi hajemo umubare gatatu akenshi umubare gatatu ni umubare uvuga imana yego umubare gatatu ubona kugeze nkiyerekwa ukabona bibaye mu buryo butatu nibonya ko ari imana ikuvugishije yego yego cyangwa se karindwi ariko gatatu niho turi kuvuga cyane ubwo rero imana ya Aburahamu imana ya Isaka imana ya Yakobo niyo mana tubabwiye nonaha niyo mana ikwiye gusengwa niyo mana yonyine nta yindi mana ibaho yego reka dusenge mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo turagushimye tugushimiye ijambo ryawe ryiza utubwiye ari twereka gukomera kwawe twereka umana bwawe uriho urakomeye ukora ibifatika ukora ibifatika kandi shimirirwa mwami ahugejeje ukora turagushimiye ijambo ryiza ritugezeho abo rizageraho bandi nabo rizabafashe abantu bakomeze kunguka byinshi mu ijambo ryawe no bakomeze gusobanukirwa bamenye icyo gukora bamenye imana yo gusengwa iyo ari yo imana yo gupfukamirwa imana yo gutambirwa imana yo gukorerwa bayisobanukirwe bave mu bindi bave mu bigirwa mana bizera imana nyakuri urakoze rero ngaherekeza ijambo ryawe mwami rizagira icyo ryungura benshi ni ukuri kandi icyo berekeza akomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibya Nasir